nge icyo nakongeraho nduvu byinshi umutoza yabivuze ariko twe nk'abakinnyi turabizi neza yuko match yashize bitagenze neza nkuko twabye expectingaga ariko dufite indi chance ejo hari indi match yo kugerageza gukosora bimwe mu byo tutakoze neza kugira ngo tubone amanota 3 kuko akeza yuko ni tubona amanota 3 tuzaba tukiri muri course so nibyo tuganira abakinnyi bose barabyumva turi kumwe turavugana kuva match kirangira turavugana buri munsi turi gushaka igisubizo ku buryo match y'ejo tugomba kubona amanota 3 hanyuma tugakomeza turi muri course kuko habaye ikindi kitari amanota 3 bwo umva ko byaba bisa nkaho birangiye so icyo nabwira abanyarwanda nuko turi tayari ejo tuzaza nyine tuje gushaka amanota 3 bazaze kudushyigikira badufashe ko nabyo bibi muzadufasha and then I feel ko ejo tuzatsinda match ejo bakoze iyo umuntu agiye mu bintu byo mu kibuga kuri kubaza umukinnyi ngo ikibazo cyari ikihe ni ibintu biba bigoye gusubiza kuko njye sinajya mu kibuga nshaka gukina match nabi for sure ngiye mu kibuga mashaka kugira ngo ngire performance nziza njye n'abagenzi banjye apana njyewe gusa but iyo ugiye kuri individualite buri mukinnyi wese ajya mu kibuga ashaka kwitwara neza navuga ko ari ibintu by'umupira byabayeho umunsi mubi niko nabyita ariko ntabwo iminsi mibi ihoraho so keza yuko ejo uzaba ari umunsi mwiza kuri twebwe tukaba turi tayari ntabwo ntekereza yuko habayeho over confidence kuko n'uburyo twaganiraga mbere ya match twagiye mu kibuga objectif ari ebyiri ko tugomba gutsinda cyangwa tukanganya so ntabwo wajya muri match uri gutegereza no kunganya ufite over confidence wenda icyo gihe twari kugenda dushaka gutsinda gusa so na over confidence yabayeho nkuko narimbivuze ugiye kureba ntabwo najya gutanga wenda ingero ku bindi bihugu ariko n'ibindi bihugu byaratsinzwe ntabwo ari twe twatsinzwe gusa navuga yuko umunsi mubi ubaho twagize umunsi mubi muri rusange abakinnyi bose ntabwo twari tumeze neza turabyasima turabyemera ariko tubasezeranya yuko ejo tuzakora ishoboka byose kugira ngo ibyabaye match ishize bitazagaruka kuri iyi match koze nkuko bivuze ni last chance so ndumva n'abanyarwanda bavuga ko ari last chance iyo yakagombye kuba ari iyo motivation yakagombye kubazana ku kibuga bakaza kudushyigikira kuko babizi neza yuko ari last chance sinumva yuko kudutererana kuri last chance yacu yaba ari decision nziza so numva icyo nabasaba ari uko bazaza bakadushyigikira nkuko bari babikoze kuri match duheruka gukinira hano rikanarushaho natwe tuzakora ishoboka byose n'imbaraga zabo numva bizagenda neza.